Iby'Imana yakubwiye wavuze ko ari umwe n'ubwiyunge urakitubwiraho niba koko ubona ko bihagije ku ugereranyije n'ikigero Imana yabikubwiyeho Kaze nshuti bakunze mu Mavu TV online nize ko mukomeje kugira ibihe byiza cyane mu mwese maje kuba inshuti z'akadasohoka mu bitugaragariza mudukurikira gatanu kuri gatanu ndabibashimira cyane rero kuri mu mwese muduha comments mukatubwira ibyo twabakorera mu minsi ishize twaganiriye n'umukozi w'Imana muri kubona imbere ya kamera y'umubavu hanyuma hari abantu muri comment bashyizemo baratubwira bati muzamutuganirize ati twumvishije ubuhanuzi bwe bwa mbere ya genocide yakorewe abatutsi ahanura ko mu Rwanda hari genocide igiye kuba yani ibintu byinshi bikomeye n'ubuhanuzi bwavugishije abantu ndetse baranabimufungiye wenda araza kubibabwira kuri inshuro rero twongeye kugirirwa ubuntu aje kumubavu kugira ngo twongere tuganire hanyuma nagira ngo usuhuze abadukurikira muri kano kanya badukurikiye ndabasuhuje abakunzi ba Bumbavu TV ndabasuhuje mu izina rya Yesu ari abari mu Rwanda ari abari hanze uko mwese nzi ko mukurikirana mu bavu nge rero basuhuje ndo musaza nkuko mubibona nitwa Gatabazi Meshak umuvuga butumwa umuhanuzi umushumba ndagira ngo noneho duhere kuri icyo ngicyo cy'umuhanuzi hari abantu benshi bakuzi muri mu myaka ya mbere ya genocide urimo utambutsa ubuhanuzi ahantu hatandukanye mu itoro rya DPR wasa nk'abibutsaho gatoya abantu ubwo buhanuzi bwavugaga iki se ubundi twemera ubuhanuzi busohoye niyo mpamvu tugufata nk'umuhanuzi nuko ubwo wahanuye bwasohoye sa nk'ubibutsa abadukurikiye hari abana bakivuka cyangwa se bavutse mbere nyuma ya genocide hari n'abari kuvuka ubu ngubu ariko bari ku mbuga nkoranyambaga bari kudukurikira Murakoze munyamakuru Theo abanyumva icyo nabibutsa nuko ibihanurwa byo abari byinshi cyane sinavuga ngo ndababwira ibintu byinshi cyane byahanuwe kuko abari byahanuwe bimwe mba nibuka nibyo ntibuka ariko abahanuriwe bo baba babyibuka mu buryo bukomeye ariko nk'ibyo nibuka nahanuye mpanura nzenguruka ndi imbere y'abantu benshi mpanurira abanyarwanda mpanurira igihugu ibya mbere ni ibyatambutse kuko intambara yabayeho hagati y'inkotanyi cyari ubuningabo z'u Rwanda icyo gihe zari inkotanyi iriya ntambara binjira narayihanuye narayihanuye ndetse ndanabikubitirwa kuko ndibuka ko nakubitiwe Kagitumba yego aho ingabo za Byarimana zari zicunze umupaka nagiye kubabwira ko igihugu gitanzwe ibyo narabihanuye kindi nahanuye cyakurikiye ibyo ngibyo ni gutyo Imana rero yarambwiye ngo nzajya no kwa Byarimana kumubwira nagiyeyo nagiyeyo muri 1990 njyanye na representant rega wayoboraga DPR sazwi mu Joseph namubwiye ibyenda kuba ariko ntiyabyumva anyita umusazi mu by'ukuri ni nk'igihe tubwire nk'icyo wamubwiye icyo namubwiye icyo gihe nuko namubwiye ko yerekwa nari mfite iry'amaraso menshi agiye kumereka kandi namubwiraga ko kugira ngo ntameneke
ari uko yafungura imiryango abari hanze bashaka gutaba akabata ku nzi ibyo rero byubwiye n'amaraso azamereka menshi icyo yakoze ni ukubaza representa uyu ni muntu iki umwana nagira umwana nagira umusore uyu mwana ni iki sazi rwimo yagerageje kumubwira ko torero ya panikote yemera umwuka wera n'impano z'umwuka wera kandi ajyana nayo ntabwo nigeze umubwira ikinjyanye ndabizi ko umubwira ikinjyanye ko ngiye guhanurira ko masa mireka hari igihe nawe ni umuntu ari kugira ubwoba kandi yabyaye imana ari inshuti ye ariko yajya atazi icyo umubwira urabona bivugiye imbere ye kandi bimubwiye ntabwo yabyumvise yabyumva ngira ngo n'ubu abakiriho n'amaraso ntabwo yaremeretse rero ubuhanuzi nk'uko yavuze ushima ari uko busohoye kubera rero yanze kubyumva twongeye guhurira nawe kuri stade muri 1994 mu kwezi kwa gatatu hari hasigaje igihe gito kugira ngo jenoside ibe nawe apfe icyo gihe twahuriye stade rero kamarampaka kamarampaka ni stade ya Cyangugu muri mitingi y'abantu benshi biyamamaza amashyaka menshi niho namuhanuriye ko apfuye muri mitingi uri mitingi rero mbivuze urumva ntiwavuga ko perezida apfuye wapfa mbere ye narafashwe ariko nasabye imana ikimenyetso njya mbwira abana bakiri bato burya mu by'umwuka banywa bakuru n'abato nababwira ni nimuhanura bigasohora uzubakwa kandi bazabyemera rero kuko ibyo byari kubagaho imana yari yambwiye ngo ntabwo bakwica ntabwo banyisha ahubwo nyuma amaze gupfa amaze gupfa niho nahizwe ariko nabwo senge imana irambwira ngo nabwo ntibazakwica nabwo banyirukaho barambiga barashaka baranamfata banjyanana n'abandi bajya kwicwa bose barapfa njye uyu ndagaruka kuko imana yaravuze ngo nzagaruka kubera iki rero nagarutse imana irambwiye ngo uzongere uhanure n'ibindi icyo cyangabiye rero nyuma yo kugaruka rero ubwo narongeye ndahanura nyuma yaho nyuma yo guhigwa baranagufunze ubwo turi imbere ya jenoside hanyuma noneho duhite twinjira muri nyuma ya jenoside ibyo uhanuye Habyarimana arapfuye n'amaraso aramenetse nyuma yaho imana irakurinze ubundi buhanuzi bwavugaga iki ese bwo byakugendekeye bite ko nabwo tuzi ko dufite amakuru y'uko wafunzwe murakoze cyane nyuma yo guhanura ibyo ngibyo byatambutse kuko urumva iyo filime yo navuga ngo yarizinze nubwo yizinga ariko abadayimoni nari nahanuye abadayimoni ntabwo bapfa bahindura isura akazi n'andi mashusho yayo muri iyo dayimoni ntibyumva ubwo nyuma guhanura ko iyo nyamara apfuye agapfa nyuma yo guhanura ibyago byabaye kuko ni na jenoside yakorewe abatutsi nari hanuye n'ibyo bya mbere nyine byo muri 1990 amatera nyuma yabyo no kurokoka maze kurokoka mvuye mu ipanga no mu ruzi kuko batwiciraga ruzi bajugunyemo imirambo njye rero si nashoboye gupfa ipanga ntiyanyishe n'uruzi rwarantwaye sinapfa mvamo ndagaruka imana irambwira kuzongera uhanure uhanurire leta igiye gusubirira Habyarimana reka nibutse rero abumvise buriya buhanuzi nongere mbibutse ko ubutumwa nahawe icyo gihe inyuma bwari ubutumwa bubwira abanyarwanda ko amaboko ya marayika abaramburiwe abaramburiwe kugira ngo abakoze ibyaha ubwo ni ukuvuga abicanye bihane abiciwe bababarize ibyo bintu bibiri cyane abishe n'abiciwe bababarize urumva ko imana ariyo yanatangije ubumwe n'ubwiyunge kandi icyo imana ishaka mu bantu noneho rero imana iravuga ngo niba batemeye kwihana no kubabarira ko hazongera kuba ibindi byago biruta ibyabaye ibyago rero bizaruta ibyabaye imana ijya irabimbwira avuga ngo akazapfa bibiri bya gatatu agasigara kimwe cya gatatu kandi ko bazasigara bazabana neza ubu ni ubuhanuzi navuze cyane nyuma ya jenoside ndetse mu biterane binini ubwo butumwa nabwo narabufungiwe mbazwa uburyo abantu bazapfa mbazwa ibyo ni kuvuga ibyo ari byo ndetse ndaburana na cyo na hotukuru nibo bancyuye bahamije ko nta cyaha babona mu byo mvuga
kandi hari icyo bari kubona byukuri yufungiwe ibintu biva mu ijuru bitari byawe ntabwo babona mu icyaha niyo mpamvu rero bancuye ndakomeza ndabivuga kugeza igihe cyabyo bihagaze suko rero bitavuye ku mana byavuye ku mana hari abantu bavuga ati kuki bitaraso sizi niba ari umuntu bavuga ngo bisohore kuko ubutumwa bubwira abantu muri batihana cyangwa batihanye by'imana yabasabye ngo babikore abandi babarire no gupfa bapfa aho ngaho ni wowe wenda ngira ngo ugire utubwireho gatoya kugira ngo n'abantu bakomeze bashyire mu bikorwa iby'Imana yakubwiye wavuze ko ari umwe n'ubwiyunge urakitubwiraho niba koko ubona ko bihagije ku ugereranyije n'ikigero Imana yabikubwiyeho urakoze cyane njye ubwanjye nakomeje gusenga Imana kuko igihugu cyanjye ndagikunda cyane umunyamakuru kugira ngo ko gikunda njyewe nigeze noherezwa amafaranga na n'abantu bari hanze mu gihugu cya cy'Ububiligi bambwira kuko bazi ko n'umuhanuzi kandi benshi bagiye banara n'abahanuzi ibyabaye byose nanyuzemo n'ibyo naciyemo kugenda no kugaruka urumva hari akaga gakomeye keretse umuntu utakazi noneho ni ukuvuga rero ngo iyo hariho ibibazo satani yabiteye reka uvuge ni satani yabiteye mu gihugu ibibazo biraza bikareba bikagera ku bantu benshi cyane ni ukuvuga rero hari ibyo nzi nahamya nabonye nahanuye n'ibyabayeho noneho ku mugaragaro nanjye n'ibyambayeho no kugaruka n'abandi byabayeho ni benshi hari abo nzi nabo ntazi ariko abo bose icyo Imana ibasaba bose icya mbere n'imitima ibabarira navuga ngo n'uwo nguwo uvuze n'ibi bivuze byaramubayeho bikaba akabi burya ijoro ibaruwa riraye abo bavandimwe nabo bababarira niba byarababayeho bagabara ingorane iyo ziriho zigera ku bantu benshi zigera ku bantu bakuru zigera ku bana zigera ku basaza n'abakecuru rero njye ndavuga iby'ubuhanuzi by'Imana yambwiye nibagerageze batere intambwe bababarire igihugu tuzakibamo tuzakibanamo ariko icyo Imana ishaka ku banyarwanda ni uko dusasa inzobe kujya twasasa inzobe abantu tukemera tugasangira tukabana neza rero tukunga ubumwe nibwo n'ubwo n'ubwenge buzagerwa ariko tukava mu ikinamico kuko nibyo byose hari ababikiramo nyir'ikinamico Imana bo ibibareba iranabazi ariko nabo bafite imitima yirekura nabo ihana by'ukuri Imana iba ibazi rero twakomeza buhoro twatera intambwe Imana yababare igihugu niko navuga ntacyo reka dukomeze utubwire hari uburyo nyuma yaho n'ubundi nyuma ya jenoside waje gufungwa uzira bwa buhanuzi urukiko rukakurekura mu by'ukuri nyuma yaho yuko urukiko rukurekuye ntabwo wongeye kugaragara muri ADPR donc ntabwo abantu bongeye kukubona cyane mu ivugabutumwa hari abantu bagiye bavuga amagambo menshi bati yarapfuye mbese bakumva ntibakikubona kuri ubu ngubu bongeye kukubona watubwira aho wari uri naho ubu ngubu umuntu ashobora kugusanga igihe agushatse murakoze cyane nagerageje kubivuga mu ivugabutumwa no mu binyamakuru binyuranye ku bantu bagiye bashaka tukagerageza kubonana umuhanuzi ntabwo aba yicaye hamwe banabyumve rwose burya umuhanuzi si umushumba umushumba niwe wicara ahantu hamwe aba ameze nk'inyogaruzi aba yicaye nyine mu ntama ubwo aba afite n'uko azikama n'uko anywa amata umuhanuzi we rero abagenda Imana igeze imishurira ngo umuhanuzi ameze nk'imashini ya katepulari katepulari irabomora imisozi igatambuka ntisubira inyuma ahubwo ijya ahandi
yarabuhandi yabomoye bashyira mu mashini dutoya kabari two tugisigara dusize ubundi bagashyiramo amagare na moto rero muhanuza akoraga katebla bito musozi ukabomora ukajya ukabomora ukajya hano ukajya hano ibiri bivuga ngo turabahanuzi bahanurira amahanga niba rero turabahanuzi bahanurira amahanga ntabwo ngiye nahamagariwe kuvuga ngo ndicara aha ntabwo ariho nahanuriwe ugeze amahirwe turi hano kibagabaga hano hirya gatonya gatovu nari nafunguye itorero niburira hari ryitwa God is power God is power ni itorero ryahagurutse rishyushye ry'uruperezanta ndetse bagenera umushahara nagiye no kwaka n'ibyangombwa twakana kuvertire tuyihabwa kuvertire cyangwa ngo kidukuvura kugihabwa n'itorero ryitwa sepa riyobowe n'umushumba witwa Nyamurangwa Fred hano kimihoro urumva rero nashaka kwicara ngo umupasitori ukomeye represente nange nari kwicara ngo meze nk'abandi ariko umuhanuzi burya ni impano yihariye no gushumba ni impano yihariye ushize na hano yabashumba bamwe bananandeba nabi bamwe banyakira za misa yizengera nabi imana yanyeretse abashumba bahetse neza n'abahetse nabi abahetse macuri kera babyitaguye kamapyisi ubu rero bamapyisi bambabariye rwose n'imana yabyerekanye ntabwo ari njyewe ariko n'abahetse neza imana ibaha umugisha urabona nanjye kwicara ngaheka gutyo naheka amapyisi ndabyemererwa naheka neza ndabyemererwa ariko imana yampaye guhanura ntabwo yangize umushumba uheka amapyisi cyangwa wirirwa aho ngaho umuhamagaro we ni katebrali no kugenda mu bihugu nagiye mu bihugu binyuranye urumva iyo ugenda nakugera no kugaruka ariko bidakuyeho ko imana ikimbwiye nakivuga ntabwo nagiye mu bihugu ujya guturayo kuko sinanahatura yewe kuko nkunda iwacu n'umuyaga waho uranezeza kandi n'imana irandegeka kwicara mu gihugu cyanjye ariko ntimbuza kugenda hirya icyo gihe rero abanyarwanda batambonaga icyo gihe abanyarwanda batanyumvaga nari ndi kugenda nzenguruka ariko ibyo ibyahanuwe byo birabiraho mu mitima ntabwo nabijyanye sinabikuye mu rwanda nawe nagendaga ntanga ibyaho niba ari Burundi ngiye natanga ibyaho niba ari Uganda niba ari Malawi ni ibyaho ubwo rero nkagenda mbabwira ibyaho niyo mpamvu ntakunze kugaragara kandi n'ubu ngubu ndimo nagaragara njyewe ni umusaza ngira ngo urambona mirongo itatu n'umwe kugeza igihe cyo gushyingira ndetse natangiye no gushyingira mfite abana b'imfubyi ndera nashyingiyemo babiri ndetse n'abandi bagira ngo bakuze nkeneye gushyingira nanatuye mba mu mujyi wa Kigali Kicukiro ndahabarizwa cyane niho mbarizwa cyane ngira ngo nimero zanjye ngo ndakuzitanga no ku mativi nawe ashobora wayibaha n'ubundi nta kibazo ndayibaha rwose 07 85 5 4 20 asubiremo 07 85 5 4 20 washaka umuhanuzi Meshaki kumuhamagara njye nditaba n'umunyamakuru mpamagaye ndamwitaba uburyo umuntu wanga kwitaba itangazamakuru ngo afite ibyaha nyine akingakinga utajya ahabona rero nta byaha afite byambuza kwitaba umpamagaye nta byaha afite biza muri penale ngira ngo bibaye n'ibiza muri penale nakwitaba nkaburana nkabumwere cyangwa afunga ariko nzi ko njyewe icyo nazira ni ubuhanuzi ubuhanuzi rero niteguye kubuvuga kandi niwe wagize icyo imana imbwira kimbwira uretse ko abanyumva ntibamenye ko ubuhanuzi bugira igihe cyabwo bukagira n'igihe buhagarara bitegerejwe ko ababuriwe bashyira mu bikorwa imana ikababarira cyangwa bitegerejwe ko badashyira mu bikorwa ibyo imana ivuga noneho bigasohora ntabwo rero ko ubungubu bisa n'ibipfundikiye imana irindiriye cyane abantu bayo kugira ngo ibababarire ariko imana ni inyambuwe ntabwo imana ari umwicanyi ntabwo ari umuteroriste si umuterabwoba rero yiteguye kubabarira nanjye kandi niteguye gutanga ikimwiye wenda tukubajije ukuntu bimeze muri iyi minsi ariko hari n'iki ijambo ry'imana riri kutubwira muri iyi minsi riravuga iki riciye muri bibiliya hari ubundi buhanuzi buri muri bibiliya ugendana ngo buri kuvuga iki muri iyi minsi
Nakoze navuze ubushize ariko si hano ku kinyamakuru. Nibindi by'amakuru naciyeho bambaza nk'uko mbajije ubutumwa bushyashya nabwiye abantu kandi abantu bari gukurikira cyane ni ijambo riri muri Yesaya 59 murongo n'uwa mbere n'uwa kabiri. Yesaya 59 aze marebe Yesaya 59 murongo wa kabiri. Yesaya 59 umurongo n'uwa mbere n'uwa kabiri n'uwa gatatu. Dore ko Uwiteka ni kwaheze ngo ananirwe gukiza n'ugutwi kwe ni kwapfuye ngo ananirwe kumva, ahubwo gukiranirwa kwanyu niko kwabatandukanije n'Imana yanyu n'ibyaha byanyu nibyo byitera kunyuma amaso ikanga no kumva. Erega amaboko yanyu yahindanijwe n'amaraso n'intoki zanyu zandujwe no gukiranirwa n'akanywa kanyu kavuga ibinyoma n'ururimi rwanyu ruvuga ibibi by'ibihwehwe. Ubu butumwa cyane nibwo bwakurikiye buriya butumwa bwitwa amaboko ya marayika. Imana yari imaze kunyereka ko abanyarwanda bari hano imbere mu gihugu. Imana yavuze ko ubwo byutse buzaba burimo abanyamadini benshi kandi ko harimo n'abashumba abazaba bayoboye ubwo byutse niba abashumba bazima bahetse neza. Nibavuga ngo bamacuri bo ntumaze iyo bazajya niba bazakubitirwa he ubwo mbazi ariko Imana ubwira hazi ariko nanabasabira nabo kandi baranyumva. Uburyo uhetse neza uba wiyumva, niyo uhetse nabi uba wiyumva, nabo nabasabira kuzaba muri uwo mubare w'abahetse neza. Iyo uhetse macuri ushatse uwo mucuranura kongera akareba hejuru, ariko iyo uhetse macuri wa wundi uhetse arapfa nawe ugapfa, ntabwo yapfa ngo nawe usigare. Rero muri ubwo bubyutse abazaba burimo n'abazaba bahagaze neza kandi ubwo bubyutse buzaba burimo ab'imbere hano mu gihugu, hari n'abandi benshi bazava hanze. Ako nkavuge Imana yabimbishuriye ko bazaza muri ubwo bubyutse, kandi ubwo bubyutse buzahurirwamo n'abantu benshi niko Imana yabimbishuriye, kandi ko hazabaho korari mobile, korari izaba ihuriyemo n'abantu benshi bazenguruka igihugu baririmba. Iryo shungura rero rizaba ryaturutse hejuru, ni ububyutse bukomeye cyane buzahindura abantu benshi, nibwo igihugu kizatangarira. Hari ibintu abantu bagiye bahanura mu gihe kitari icyabyo, kuko niyo umuhanuzi nyine ahanura arabikurura ibizaba imyaka 400 akabivuga ubu. Dore ndamureba ariko si ubu, ariko akamubona ubu ngubu, ariko akamureba rero akabibona nk'ubu ngubu, bakavuga bati hazabaho amahoro asesuye. Tangariza abantu ko amahoro yahanuwe asesuye ni muri iryo shungura. Nyuma y'iryo shungura hazaba hariho amahoro asesuye mu gihugu, mu itorero. Baze ntangariza abantu ko ubuzima bwose ni ubuzima bw'umwuka. Ubuzima bw'umwuka nibwo buzima, kandi ubuzima bw'umwuka butwinjiza mu by'iteka ryose. Kandi nongere mbabwire ko hariho n'ubuzima bwo mu isi, nabwo ntabwo tubwibagirwa, ariko ubuzima bw'umwuka nibwo bwiza cyane. Nasaba abantu rero mu matorero barimo guhagarara neza bakezwa, nicyo jambo nabaha, noneho tukazabana kuri ubwo bubyutse buzacana muri iki gihugu. Twagiye tubihanura twabona ibintu ibi n'ibi bati ni bya bindi, ariko ngerekwa mfite ni ibizaza nge ndabona ibizaza kandi ndabikozaho imitwe y'intoki. Ntabwo biri kure nubwo Imana ibivuga bitaraba, ariko nkanjye werekwa ntabwo biri kure. Abanyarwanda nibahagarare neza rero, bahagarare bemye, amaraso aveho, bababarire, bihane. Kwihana si ubuhanga. Wakwaturira n'umugore wawe, wakwaturira n'umwana wawe, wakwaturira n'umushumba, wakwaturira n'undi wari we wese ubona ariko wizewe, si ubuhanga. Rero tukazasangwa muri ubwo buryo turi mu mahoro, nibwo butumwa naho abanyarwanda. Murakoze. Tugana ku musozo, hari abantu bumvishije ubu butumwa wenda bashobora kumva bakeneye ko anabasengera, washyiraho isengesho rya nyuma tugasoza.
Mana mu izina ry'umwana wa Yesu Kristo Imana nyamara umwami w'abami ndasengera abantu bose banyumvise kuri ubutumwa mu izina rya Yesu Kristo ndabasengeho bari hirya no hino ndabazi ko hari abapfukamye ndabazi ko hari abarambuye ibiganza ndabizi ko hari n'abampamagara bambwira ko ibiganza byo birimo amaraso Mana ubikuremo uyakuremo ibyo biganza byere byakira ibisubizo by'Imana bavane ibibi mu kanwa kabo bituma batarya ibisubizo by'Imana bakire ibisubizo by'Imana tunejejwe n'umubavu uduhaye uyu mwanya wo kongera kubwira abanyarwanda iby'ubutumwa kandi bugomba kugera kuri bose aho bari hose Imana bagahinduka na ukababarira igihugu cyacu kandi ukababarira n'abanyarwanda muri rusange n'abanyamatorero urakoze kubitwemereye kandi ugiye kubitunganya bisabye Imana nizeye mu izina rya Kristo umwami wacu amena Urakoze cyane turagushimira